iyo tuvuga mu isi y'umwuka tuvuga ijuru tukavuga ikuzimu. Iyi si turimo rero ni yindi ya gatatu twita isi ibifite imibiri. Iyi si ibifite imibiri rero abayirimo twebwe abana b'abantu, hari igice cya kuzimu kiba kirwanya abana b'abantu bari hano mu isi. Ntago kijya cyifuza, iyo si y'umwuka, igice cy'ikuzimu ntago kijya cyifuza ko umuntu yamererwa neza hano ku isi, mu gihe cy'abantu baba bararozwe ibitotsi by'umwuka. Ibitotsi by'umwuka, kutamenya ibikubaho, kutamenya, noneho sasa bagafunga barozi, bakaroga ubwonko bw'umuntu, bakaroga ubwenge bw'umuntu kugira ngo butabasha kumenya, bugasobanukirwa, noneho uwo muntu yamenya, yasenga, akabasha kubohoka. Wadukanye wagufashe mu gihe runaka, icyo gihe nibwo ikuzimu wohereje umwuka. Uhereye igihe umva umuntu wowe uduteze amatwi, uhereye igihe watangiye gusambana bwa mbere, icyo gihe nibwo ikuzimu bari bagusinzirije, hazamuka ishitani, riraza rigira gute? Turabashuhuje nshuti bakundwa muri Kristo Yesu, mwese mukurikiranye iki kiganiro, abakurikiranye Tsinda TV, umuyoboro mwiza w'ishakiro ry'ubutumwa bwiza bubohora kandi bujijura, busenyera ubwami bw'umwijima, umuyoboro aho ubwami bw'Imana bucaho n'imbaraga z'umwami Yesu kugira ngo zibohore benshi. Muhabwe amahoro n'imigisha. Aho muri kumwe nanjye Pastor Justice, ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Nari maze igihe kirehagije kirekire tutabagezaho ubutumwa bwiza kuri iyi channel, ariko turagarutse muri cya kiganiro kivuga ngo menya ibisoko y'ibibazo byawe n'uburyo wabisohokamo. Uyu munsi tugiye kuganira ku bitotsi by'umwuka bisunikwa n'imbaraga z'abarozi. Ibitotsi by'umwuka bisunikwa n'imbaraga z'abarozi. Turaza kureba n'iki kiba muri ibyo bitotsi mu mwuka, n'iki satani akora muri bya bitotsi by'umwuka akangiza ubuzima bwa benshi. Ese nyuma yuko umaze gusobanukirwa ko hari ibyo satani yakoze mu gihe cy'ibitotsi by'umwuka wagize, wakora iki kugira ngo ibyo bikorwa umwanzi yakoze ku buzima bwawe bibashe kuburizwamo? Karibu, ryoherwa n'ikiganiro. Umwami Yesu aguhe umugisha. Reka dutangire dusenga, ariko kandi ukimara gufashwa gerageza ugisangize benshi, ukore subscribe kuri iyo channel yacu. Urabuteye inkunga ubwami bw'Imana, ushyigikiye n'ubutumwa bwiza twigisha. Niyo nkunga tugusabye. Yesu aguhe umugisha. Reka dusenga Imana. Data, tuguhaye icyubahiro kuri Imana yumva amasengesho kandi isubiza amasengesho. Ni wowe wongeye kuduha ubuntu n'imbabazi, umwuka wawe yatujeho kugira ngo dukomeze ibiganiro twajyaga dutambutsa kuri iyi channel. Duhamagaye amavuta yawe, duhamagaye imbaraga zawe, dusengeye abaduteza amatwi n'abadukurikiranye bose batureba. Turatura umugisha kuri bo, turatura umwuka w'Imana n'imbaraga z'Imana kuri buri wese udukurikiranye biciye muri iki kiganiro. Ibyo umwanzi yakoze ku buzima bw'abantu, ibibazo yababibyemo, imbaraga zawe zibisohore mu buzima bwabo, bagarukana amahoro, bagarukana ubuzima bahoranye, abaferingaga, abananirwaga, abatsindwaga, abananizwaga mu buzima bwabo, abacaga mu bihe badasobanukiwe ikibyisha inyuma, abo bose ubahe kunesha no gutsinda imigambi yose ya satani n'uburiganya bwa satani ku buzima bwabo. Urakoze kuri Imana, tuguhaye icyubahiro mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen. Nk'uko rero nabivuze bakundwa muri Kristo Yesu, tugiye kuganira kuri iki kiganiro kivuga ku bitotsi by'umwuka bisunikwa n'imbaraga z'abarozi, noneho n'ikiba muri ibyo bitotsi by'umwuka. Ubundi iyo twinjiye mu buzima bwa rusange, ibitotsi ni ibitotsi, hari ibitotsi by'ibyiciro bibiri.
hari ibitotsi bisanzwe Imana iha abantu kugira ngo igihe baryamye babashe kuruhuka, biriwe bakora. Niyo mpamvu Imana yaremye amanywa ikarema nijoro, kugira ngo mu gihe cy'amanywa abantu babe muri za shuguri zabo zihiga ibibatunga, ariko byashyika nijoro Imana yaremye kugira ngo mu ijoro abantu babashe kuruhuka, imibiri yabo iruhuke. Bityo rero ikabaha ibitotsi byo kugira ngo basinzire, imibiri yabo iruhuke. Ijambo ry'Imana rivuga yuko ab'Imana ikunda ibaha ibitotsi bagasinzira neza, bakagubwa neza. Ibyo ni ibitotsi bisanzwe Imana yahaye. N'umuntu ubura ibyo bitotsi akarara adasinziriye, yaryama akarara adasinziriye, akarara atekereza, akigaragura mu buriri, agashakisha uburyo bw'ibitotsi akabibura, uwo muntu ntabwo biba ari ka isanzwe. Iyo ka ni ka y'imbaraga z'umwijima ziba zashatse kubuza amahoro umwana w'umuntu. Niba ujya ku buriri ukarara wigaragura ugashakisha ibitotsi ukabibura, menya ngo icyo si ikintu gisanzwe, hari imbaraga ziba zabiteye. Hari umwuka wa kirozi uba wasunitse, umwuka ubuza umutima wawe amahoro, umwuka ubuza ibitekerezo bya mahoro, kugira ngo utaruhuka ugasinzira. Hari abantu rero bahura n'iyo ka bajya babura ibitotsi. Ndagusengera mu izina rya Yesu. Uraza kubona nimero yacu ya telefoni hepfo mu kiganiro tugisoza, wazaduhamagara tukagufasha tukirukana izo mbaraga zikubuza ibitotsi, kandi ibitotsi ari umugisha Imana iha buri wese. Buriya iyo ikintu dayimoni ikisha inyuma, cyangwa umwuka, hari umwuka uva ikuzimu ukihisha inyuma, ikintu gitoya wowe, ikintu abandi bakora kikaborohera, wowe kirakunanira. Ikintu abandi babona mu buryo bworoshye, wowe ukibona wibishya kuya. Ujye umenya ngo ahangaha hari izindi mbaraga zinaniza. Kuki abandi ibingibi babigeraho mu buryo bworoshye? Biraterwa n'iki? Rero ubura ibitotsi kandi abandi babibona, ni ukuvuga ngo uwo ni umwuka wa Satani, ni imbaraga za Satani ziba zisunika ibyo ngibyo. Rero abadukurikiranye mu bice bitandukanye by'igihugu, aba diaspora n'abandi bose bazakurikirana iki cyigisho n'ubu butumwa, menya ngo igihe wabuze ibitotsi ntabwo ari ibintu bisanzwe, ni imbaraga z'abarozi ziba zirimo zirabiguteza. Ni abadayimoni baba barimo barashaka kuvutsa uburenganzira bwawe. Aha rero tugiye kwiga kuri ibyo bitotsi. Rero noneho sasa tugiye kwiga noneho sasa kugusinzira ibindi bitotsi. Hari ibindi bitotsi abandi basinzira bitandukanye n'iby'Imana iha abantu kugira ngo baruhuke, ahubwo muri bya bitotsi basinziriyemo byasunitswe n'izindi mbaraga. Muri ibyo bitotsi ugasanga niho abantu baguranirwa, niho ubuzima bwa benshi bwangizwa, niho baroga ubukene, niho babaroga indwara zitandukanye, niho babaroga babazinga, niho babubakisha ingo zo mu isi y'umwijima. Ugasanga umuntu ni umukobwa ariko nyamara yubatse urugo ikuzimu. Noneho kuko yubatse urugo kuzimu hano ku isi, wa mwuka wamwubakishije urugo rw'ikuzimu hano ku isi, uwo mwuka ukamubuza gushaka, ukamufungira inzira n'amayira. Abasore bose baza kumurambagiza bakagenda, akarambagizwa n'uwa mbere akagenda ntacyo bapfuye, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, ugasanga umuntu apfushije amakwe menshi. Ibyo turaza kubisobanura, biba byaraciye hehe, mu zihe nzira, kugira ngo bibe kuri uwo muntu. Ese uwo muntu yafashwa gute kugira ngo noneho abone uburenganzira bwe, abohoka kire? Hari abandi usanga ikibazo atari urushako, ahubwo ikibazo ari imibereho, ari ubuzima, ari ubukene budacika. Umuntu ugasanga yarize, aryamanye amadigiri, za lisanse, za meterize, afite impamyabushobozi z'ikirenga zihanitse, ariko za masters, ugasanga afite impamyabushobozi zihanitse, ariko ugasanga nta kazi abona. Aragerageza kugira ngo arebe ko yabona akazi bikanga. Umuntu arajijutse kabisa, ni umuntu uziranye n'abantu, afite inshuti zikomeye, arazwi mu bihugu bitandukanye, afite inshuti zitandukanye mu bihugu bitandukanye, ariko ugasanga wapi kugira ngo agire icyo yigezaho byaranze. Turaza kuvuga ibyo biba byaratewe n'iki. Rero mu isi y'umwuka, iyo tuvuga mu isi y'umwuka tuvuga ijuru tukavuga ikuzimu. Iyi si turimo rero
rero ni yindi ya gatatu twita isi bifite imibiri. Iyi si bifite imibiri rero abayirimo twebwe abana b'abantu, hari igice cya kuzimu kiba kirwanya abana b'abantu bari hano mu isi. Ntago kijya cyifuza, iyo si y'umwuka, igice cy'ikuzimu ntago kijya cyifuza ko umuntu yamererwa neza hano ku isi, ngo abeho mu buzima budafite indwara, mu buzima budakennye. Kuzimu iba yifuza kugira ngo umuntu abe mu buzima bw'amaganya, ubuzima bw'amarira, ubuzima bw'agahinda, ubuzima bwo guhora yiyanze, kwiyanga, ukumva ntacyo bikumariye kubaho, ntimba nyinshi n'agahinda kenshi. Iyo ibyo bintu byakugezeho ujye umenya ngo birimo birasunikwa n'imbaraga z'umwijima, zirasunikwa n'ikuzimu. Kuzimu nibo bahagurutse kugira ngo bakubuze amahoro. Iyi kuzimu ni igihugu cy'imibabaro n'imiborogo, ni ahantu ubwaho abadayimoni batinya. Niyo mpamvu imyuka yitwa abadayimoni, twavuze ni imyuka. Abadayimoni ni abamarayika birukanwe mu ijuru. Iyo myuka y'abamarayika birukanwe mu ijuru ubwabo ntibaba bashaka kuba ikuzimu. Iyo boherejwe ku isi baba bifuza kugira ngo bigumire muri isi bifite imibiri, babe mu bantu, kuko niho babumva nibura borohewe, niho babumva nibura bameze neza. Iyo myuka rero yoherezwa, iva ikuzimu yoherejwe hano mu isi kugira ngo ibabaze abantu, ibateze indwara, ibateze ubukene, ibateze ibyaha bye kudacika, ibyaha by'ubusambanyi, ibyaha byo kunywa ibiyobyabwenge, biriya byose tubona, iby'ubwicanyi, ibyo by'ubugome bwo kuroga no kurogesha, ni ibintu ni imyuka iba yavuye ikuzimu, yava ikuzimu ikinjira mu bantu, igafata imitima y'abantu, igafata ubugingo bw'abantu, igafata ibitekerezo by'abantu, igatangira gukoresha ibitekerezo byabo, ikabakoresha iby'ubugome. Noneho rero nari ndimo mvuga ngo iyo myuka noneho sasa hano ku isi ntabwo ishobora gukora nanone itinjiye mu bantu idafite abantu ikoresha. Satani buriya ntashobora gukora adafite umuntu akoresha. Abakoresha rero nibo bamwe ngiye kuvuga, nabo twita abarozi. Abarozi mu gice cy'ubwami bw'umwijima ni ingabo za Satani zikomeye akoresha kugira ngo zirwanye, zinanize, zirushye, zinanize abana b'Imana. Abarozi akakoresha n'abandi bantu twita abapfumu. Abapfumu ni abatambyi b'ubwami bw'umwijima bahagarariye ikuzimu. Ni ukuvuga ngo iyo wagiyemo icyo bagukorera, bakumurikira ikuzimu, bakakumurikira ikuzimu biciye muri babazimu bagize gute, babazimu bambaza, babazimu basenga. So noneho rero iyo wamaze kugutangayo, ni ukuvuga ngo hano ku isi n'ubundi ni ukuvuga ngo uzagira umutekano ariko uva ku bazimu, ariko uwo ni umutekano w'ibinyoma. Niba wagiye kwivuzayo uzagira ubuvuzi bitwa ko bakuvuye, ariko ari ubuvuzi bw'abazimu nabwo bw'ibinyoma, bwatwaye muri ubwo buvuzi bakubeshyemo ko bakuvuye, bwatwaye ubugingo bwawe bwagurishijwe kuzimu. Niyo wapfa uvuye muri uyu mubiri uzamanuka ujye muri icyo gihugu cyitwa ikuzimu cy'imibabaro. Ni ukuvuga ngo rero tugarutse ku cyigisho cyacu cy'ibitotsi rero, ibyo bitotsi nibyo abadayimoni bacamo, nibyo imyuka y'abarozi ikoreramo kugira ngo iroge bamwe mu bantu. Bamwe baroga ubukene, abandi baroga inzara, abandi baroga icyangiro, abandi baroga igisuzuguriro, abandi inyenyeri zabo zifatwe. Ibintu byose wumva bica muri ibyo bitotsi by'umwuka abantu bagira. Iyo tuvuga rero ibitotsi by'umwuka, turabitandukanya n'ibi bitotsi by'umubiri navuze Imana iha abantu. Ibitotsi by'umubiri Imana iha abantu ni ibitotsi Imana iduha kugira ngo bifashe imibiri yacu gusinzira no kuruhuka. Buriya iyo dusinziriye ni umubiri usinzira, ntabwo umwuka wacu ujya usinzira. None iyo tugarutse rero ku bitotsi by'umwuka, ibyo abadayimoni basunika ni ibitotsi biza bigafata ku bwonko, bigafata ubwenge bwawe, bigafata umutima ugasa nk'usinziriye mu mwuka, umutima w'umwuka, ndetse n'ubwonko bw'umwuka cyangwa se ibitekerezo nabyo bigasinzirizwa. Iyo rero umutima wasinzirijwe n'ibitekerezo byasinzirijwe, umuntu ntashobora kumenya
biba mu buzima bwe, ntashobora kubimenya. Ibimugwaho byose hari ibyo yakira akavuga ngo ni Imana ibishaka, hari ibyo yumva ko ari ibintu biri rusange bigomba kumubaho iyo yasinzirijwe. Iyo umusore yasinzirijwe akubita imyaka 35, 40, 50 atarashaka, we akumva ko ari ibintu bisanzwe, ntacyo biba bimubwiye imyaka agezemo y'ubukure. Uwo ujya umenya ngo baramusinzirije mu isi y'umwijima, abarozi baramusinzirije, abakozi ba satani baramusinzirije. Iyo umuntu ubona akora ukwezi kwa mbere, kwa kabiri, umwaka ugashira hembwa kandi afite umushahara mwiza, adatekereza ku hejo hiwe hazaza, amafaranga yose yamarira mu kabari no mu ndaya, nta gakorwa ayakoreshamo, kandi ubona akora ku manywa na nijoro, nta gakorwa ayakoreshamo, ujye umenya ngo uriya muntu yarasinzirijwe. Abarozi baramusinzirije, basinziriza ubwonko bwe n'umutima we, ntiyaba afite ubushobozi bwo kureba, kuko umuntu usinziriye ntabona, umuntu usinziriye ntacyo amenya, ntacyo asobanukirwa kiba kiri kubaho. Uwo muntu yagakomeza kubibamo yumva yuko ari bwo buzima. Nubona umwana, umukobwa cyangwa umukobwa ari indaya iba mu buraya, amafaranga yose abona muri ubwo buraya bwiwe, hariho n'ababona amafaranga menshi cyane, ariko muri bwa buraya bwabo abadayimoni bakaza bakabatera gusinzira n'ubundi, kugira ngo nubwo babona ayo mafaranga muri ubwo buraya, kuko aribo baba barafashwe ikuzimu, ari n'abagabo basambana nabo baba barafatiwe ikuzimu. Mu muryango mugari w'abadayimoni bava ikuzimu bafata abantu, uca mu busambanyi, ugaca mu nzego nanone ugaca mu bintu by'ubupfumu n'ubukonikoni n'imigenzo yabyo. None rero muri ubwo buraya, buriya bari abagabo bajya mu ndaya, ni ukuvuga ngo baba bari nawe ubuzima bwabo babugurisha ikuzimu. Hari dayimoni ishinzwe guteza ubusambanyi, ni umwuka uva ikuzimu. Iyo dayimoni n'icyo ishinzwe, iyo ije ikinjira mu mukobwa cyangwa se ikinjira mu mugabo, ni ukuvuga ngo imukoresha uburaya. Uko igenda imukoresha uburaya, imukonekita n'abantu batandukanye, niko abo bantu nabo baba bamanurwa ikuzimu n'aya dayimoni ikoresha umukobwa uburaya cyangwa umugabo uburaya. Ni ukuvuga ngo ikindi gusobanura n'ikirere, ibi bintu biba byarabayeho mu gihe cy'abantu baba bararozwe ibitotsi by'umwuka. Ibitotsi by'umwuka, kutamenya ibikubaho, kutamenya, noneho sasa bagafunga, abarozi bakaroga ubwonko bw'umuntu, bakaroga ubwenge bw'umuntu, kugira ngo butabasha kumenya, bugasobanukirwa, noneho uwo muntu yamenya, yasenga, akabasha kubohoka. Iyo niyo ntambwe ya mbere ubundi satani akora, ni ukurwanya kumenya kwawe, kurwanya gusobanukirwa kwawe, kugerageza kuguhisha ibikubaho, kugira ngo utamenya ibikubaho, kuko abazi ngo numenya ibikubaho uramunesha. Satani igihe cyose mu buriganya bwe, icyo kiremwa kirwana hamwe n'abakozi bacyo aribo twita abarozi. Ibyo bakora baba bakora kugira ngo utamenya ibikubaho. Muri ibyo bitotsi by'umwuka aricyo tuzagarukaho ku cy'inzozi, n'akaga gaterwa n'inzozi igihe umuntu asinziriye. Aka kanya dutangiriye ku cy'ibitotsi, igice cya kabiri kizaza kigaragaza za nzozi ziza mu bitotsi. Reka rero mbanze ninjire mu ijambo ry'Imana, turebe ubwo ibi bitotsi rero by'umwuka biteza ingaruka zikaze cyane ku bantu baba barasinzirijwe muri ubwo buryo. Ibitotsi by'umwuka, reka duhere mu gitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya mbere. Igitabo cy'Itangiriro igice cyaho ntabwo ari igice cya mbere. Igitabo cy'Itangiriro, igitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri, umurongo waho wa 18. Ariko reka kugira ngo ducunguze uburyo umwete, reka tujye ku murongo wa 21. Igitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri, umurongo wa 21. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira. Mpagaze kuri iryo jambo kwanza. Buriya abantu basinzira ubuticura, agasinzira kuva wenda tuvuge urugero yaryamye saa 3 saa 4, iryo joro ryose rikagenda uko ryakabaye,
ntiyicure. Umva nshuti mukundwa, wowe duteze amatwi ubaye ufite icyo kibazo cyo kuba ujya usinzira ubuticura, bugacya utigeze wicura na rimwe, menya ngo hari imbaraga ziba zaguteje ibyo bitotsi. Imana ishobora kuguteza ibyo bitotsi ubuticura, ikagutwara mu mwuka, mu nzozi, igutambagiza mu ijuru cyangwa se igutambagiza ahandi hose ishaka, ikakugarura, ikaguha ubutumwa biciye mu nzozi, ukaza ukabutanga wasinziriye ubuticura. Satani nawe cyangwa abarozi bashobora kugusinziriza ubuticura. Imigambi yabo muri uko kugusinziriza ubuticura, barimo barakuroga, barimo baragukoresha mu bwami bw'umwijima, barimo baraguhingisha, bagushyize mu bucuruzi bwabo urimo urabacururiza, bagushyize muri za bizinesi zabo uri gukora bizinesi zabo, bakujyanye mu matungo yabo baragiriye. Ibyo ni ibintu bibaho mu mwuka, aho abarozi basinziriza umuntu ubuticura. Satani ubyibuke, mu gice cy'ubwami bwe yiyita Imana, na Bibiliya imwita Imana y'ab'iki gihe. Noneho rero nta kintu ubwiwe bwite akora keretse kwigana iby'Imana ikora, ikorera abantu bayo neza. Satani we ikigana Imana muri icyo gice cy'imikorere y'Imana, yo ikigana Imana ikagikora yangiza ibiremwa by'Imana cyangwa abantu b'Imana. Hano rero turabona Imana isinziriza Adamu ubuticura. Intego ari ukugira ngo imuvanemo urubavu. Reka dusome ngo Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira, imukuramo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Urumva Imana ngo imukuramo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Yamusinziriza ubuticura, arasinzira, imukuramo urubavu rumwe, hanyuma agira ate? Ngo arasinzira. Hari uburyo Satani yigana Imana n'abakozi biwe bitwa abarozi, arizo ngabo ze, bakaza bagasinziriza ubuticura abantu, bakabakuramo zimwe mu nyama z'umwuka, inyama, bakabavanamo impyiko, bakabavanamo imitima, bakabavanamo zimwe mu nyama zabo. None ujya ugasanga umuntu yararwaye impyiko, ariko mu kurwara impyiko yarasinzirijwe mu buryo bw'umwuka. Abadayimoni baraza bafata ya mpyiko, abarozi baraza barayifata. Yego, ntabwo bafashe iyo inyama wowe ugasanga uracyayifite, ariko barafashe impyiko y'umwuka. Niho ujya ugasanga noneho kuko bafashe impyiko y'umwuka, nta bushobozi bw'impyiko y'inyama yawe bufite bwo gukora nk'uko yakoraga. Ntanze urwo rugero. Ishobora kuba ari umutima. Satani akagusinziriza, abarozi bakagusinziriza, amara kugusinziriza bagarungika undi mwuka, ugafata ubushobozi bw'inyama y'umutima, ugasanga umutima nturi gukora nk'uko wari usanzwe ukora. Wajyanwa kwa muganga bagasanga ntibafite ubusobanuro, ntibakwereka n'impamvu uwo mutima warwaye, cyangwa se iyo mpyiko yarwaye, cyangwa se zimwe mu nyama zo mu nda yawe zarwaye. Kumbe ni ibintu byakozwe mu bitotsi by'abarozi basinzirije nyiri bwite, nyiri uwo muntu bashatse kugirira nabi. Ndagusengera mu izina rya Yesu twahawe gukirizwamo, imbaraga z'Imana zikubohore. Ndohereza umuriro w'Imana kuri buri nyama zose zangijwe n'abadayimoni zo mu nda yawe n'izo ku mubiri wawe. Umuriro w'Imana nutwika iyo myuka, nurekure iyo myuka, nirekure inyama z'umubiri wawe mu izina rya Yesu. Turagaruza impyiko yawe yajyanywe n'abarozi, turagaruza umutima wawe wajyanywe n'abarozi mu izina rya Yesu wabambwe agapfa akazuka. Ibyagukoreweho mu bitotsi by'abadayimoni, ibyo wari wasinzirijwe mu buryo bw'umwuka, ibyo wari wasinzirijwe mu buryo bw'ibitekerezo, ibyo wari wasinzirijwe mu buryo bw'umutima, ndabyirukana mu izina rya Yesu ku buzima bwawe. N'ingaruka zose wahuye nazo muri ibyo bitotsi by'umwuka, ndazisenya mpagaze mu butware nahawe n'Imana ihoraho yampaye irihishurwa. Akira kubohoka mu izina rya Yesu, akira gukira. Ahangaha rero
hari ikintu ubonyemo. Ndizera ntashidikanya ko mwebwe muduteze amatwi mudukurikiranye mufite ubwenge bw'Imana butari ubwenge bwa hano mu isi. Urabona hari igihe umuntu agira ubwenge busanzwe bwa hano mu isi, akaba yamenya amakuru y'ibibaho hano mu isi, akaba yamenya ibyabereye Texas, akaba yamenya ibyabereye mu Bwongereza no muri Amerika, akaba yakubwira inshuti z'abakinnyi runaka n'amafaranga baguzwe n'imyaka bafite. Ugasanga afite amakuru y'ibya hano ku isi, ariko adafite amakuru ku byamugirira umumaro, ku byahindura ubuzima bwe, adafite amakuru y'ibibazo arimo aracamo, adafite amakuru y'ibibazo arimo aranyuramo, ari umuntu waho ngaho wasinzirijwe. Kanguka mu izina rya Yesu, ndakwatura imbaraga z'Imana z'umwami Yesu zigukangure zigukure muri ibyo bitotsi. Imana dukorera muri Kristo Yesu igukangure muri ibyo bitotsi by'urupfu, igukangure muri ibyo bitotsi by'abarozi. Ibi wasinzirijwe ibitotsi bituma udatekereza ku hejo hawe hazaza, wasinzirijwe ibitotsi bituma n'amafaranga yose ubona uyajyana mu nzoga ukayajyana mu buraya. Hari abantu barozwe ubusambanyi kugira ngo muri ubwo busambanyi kuzima ikomeze guherana imibereho yabo hano ku isi, bakaba bafite irari ridasanzwe rikomeye cyane. Hari abasinzirijwe mu bwonko bwabo bararogwa, ubwenge bwabo burarogwa. Bumaze kurogwa noneho sasa buriya ubwenge bw'umuntu bwarozwe, akaba hari umuntu buriya nubona umuntu, urugero umuntu wendana n'uwo bahuje igitsina, bari abantu ni amashitani barazamutse akinjira mu buzima bwabo, agafata ubwenge bwabo agahindukiza imitekerereze yabo, imitekerereze ya kimuntu igasinzirizwa, hakazamurwamo imitekerereze y'ikuzimu. Ugasanga umuntu arimo aratekereza ibihwanye n'ibyo ikuzimu bashaka. Noneho rero iyo mitekerereze kuko iba yararozwe, wa musore aho kugira ngo ararikire umukobwa basi bisanzwe wapi, akumva ararikiye iki? Ararikiye umuhungu mugenzi we. Umukobwa kugira ngo ararikire umusore akararikira umukobwa mugenzi we, wakibwira ngo nibisaba, kumbe yararozwe, ubwonko bwe bwaracuritswe, abadayimoni barabucuritse barabusinziriza, ntiyabasha kumenya ibiba bimubaho. Noneho rero akibwira ngo niko Imana yamuremye. Ntabwo uhereye kuva kera kose Imana yaremye umugabo n'umugore bafite ibitsina bitandukanye. Ntabwo yaremye abagabo babiri ngo bahure, bari abantu baba bararozwe. Umwami Yesu niba neza amatu udukurikiranye kuri iyi cano, imbaraga z'Imana zigukize mu izina rya Yesu, zigutandukanye n'uwo mwuka wa kirozi wacuramishije ubwonko bwawe mu izina rya Yesu, umwana w'Imana nzima. Hari abandi rero usanga atari ibyo gusa, bararozwe no mu mikorere ya buri munsi, akora ntibigende, akora ntibicemo. Ibyo agerageze gukora urumva mu by'ukuri ntajya muri izo nzoga, ntajya muri ayo matabi, ntajya mu busambanyi, ariko arakora ntagire icyo ageraho. Kandi mu by'ukuri yararozwe mu isi y'umwuka, barafunze intambwe ze, abarozi barafunze iterambere rye. Ya myuka ya karande yo mu miryango aba yarakomotsemo idafite icyo yigejejeho, ari nayo irimo iramukontorora ifatanyije n'iy'abarozi. Ndagusengera muri Kristo Yesu, imbaraga z'umwami Yesu nicyo zibereyeho, ni ukubohora abantu nk'abo, ni ugukiza abantu satani yatwaje igitugu, ni ukuvana abantu mu buretwa satani yabashyizemo, ni ukuvana abantu mu bucakara satani yabamanuyemo. Va mu buretwa bw'abadayimoni, ndategeka ndohereza umuriro w'Imana. Wowe ukurikirana kino kiganiro, wowe ukurikirana Tsinda TV, Imana iguye gutsinda izo mbaraga, reka zikurekure mu izina Yesu risumba amazina yose. Imana amahoro iguhe umugisha. Ndagira ngo dusome ibi byanditswe bimwe na bimwe. Ahangaha tugiye gusoma mu bami tugiye gusoma inkuru dusanga mu bami, mu gitabo cy'abami, abami ba mbere igice cyaho cya gatatu, abami ba mbere igice cyaho cya gatatu n'umurongo waho wa 16. Abami ba mbere igice cya gatatu n'umurongo wa 16 haranditswe ngo, bukeye abagore babiri ba maraya basanga umwami bamuhagarara imbere. Umwe muri bo aravuga ati, nyagasani, nabanaga n'uyu mugore mu nzu imwe, bukeye turi kumwe mu nzu mbyara umwana, maze iminsi 3 mbyaye, uyu mugore nawe abyara turi kumwe. Nta mushyitsi wari kumwe natwe nta mushyitsi wari kumwe natwe muri iyo nzu keretse twebwe ubwacu. Ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa, azize yuko yamuryamiye.
icyo gicuku arabyuka ankura umwana mu gituza, ubwo umuja wawe nari nsinziriye amuryamisha mu gituza cye, wa wundi wapfuye amuryamisha mu gituza cyanjye. Mbyutse mu museke konsa umwana nsanga yapfuye, ariko mu gitondo mwitegereje mbona ko atari umwana wanjye nibyariye. Undi mugore aravuga ati oya, umuzima niwe wanjye, uwapfuye n'uwawe. Uwa mbere ati oya, uwapfuye n'uwawe, umuzima n'uwanjye. Turumva inkuru yabayeho y'aba bakobwa aba bagore babanaga bari bamaraya, maraya zicuruza, abakobwa bicuruza babiri babanaga ngo mu nzu imwe. Abakobwa bicuruza b'indaya babanaga mu nzu imwe, bombi bari batwite nk'uko inkuru itubwira. Barabyara, babyaye kuko babanaga mu nzu bombi ari babiri. Umwe muri bo mu kuryama kwe aryamira umwana we arapfa, ashiramo umwuka. Noneho ariko akangutse asanga umwana we yapfuye. Abonye ko umwana we yapfuye, arebye mugenzi we asanga agize ate, arasinziriye. Afata wa mwana we wapfuye aragenda muryamisha mu gituza cya wa mugenzi we usinziriye. Afata wa mwana muzima wa mugenzi we wari muzima, amugira gute, amwiryamisha iruhande. Murabizi yuko ubundi impinja ziba zisa, abana babasa. Noneho uyu waguraniwe umwana mu gihe yarasinziriye, akangutse yitegereje umwana uri mu gituza cye wapfuye, abona uwo mwana atari uwe, abona n'uwa mugenzi we. Arebye umwana mugenzi we afite, abona niwe mwana we nyakuri yibyariye. Batangira intambara aho ngaho muri iyo nzu. Umwe ati mwana wanjye, dore uyu wamaye umwana wapfuye, uyu ni uwawe wapfuye si uwanjye. Undi ati reka reka uwo wapfuye ni uwawe. Rubura gica muri iyo nzu. Rubuze gica muri iyo nzu, biba ngombwa ko bajya ku mwami. Muri iki gihe cya kera umwami niwe wacaga imanza. Bajya ku mwami kugira ngo ace urwo rubanza. Niho rero tuvanye iyi nkuru y'aba bakobwa babanaga mu nzu imwe. Hano turabona ikirere, iyi nkuru iratwigisha iki? Turabona yuko bishoboka iyo abantu basinziriye mu bitotsi ibitotsi twahoze tuvuga by'umwuka, ubisinzirizwa hagamijwe kuguranirwa ubuzima, kuguranirwa destine, kuguranirwa hejo hawe hazaza. Mu bitotsi by'umwuka ubisinzirizwa hagamijwe kugira ngo uguranirwe ubwenge. Ugasanga umugabo yakuze afite, umusore yakuze afite ubwenge bwo gushakisha amafaranga no gushakisha kwiyubaka, adafite imico mibi pe n'ingeso mbi, atajya mu buraya, atajya mu biyobyabwenge, ibyo bintu atabikoresha. Ariko igihe kikagera satani akamusinziriza mu bwonko bwe no mu mutima we, muri bya bitotsi agahita amujugunyamo umwuka, akamuguranira. Niba yari afite umwuka wo kutajya mu buraya, akamuguranira agahita amujugunyamo uwo mwuka w'uburaya. Noneho muri uwo mwuka w'uburaya yajugunywemo niho amafaranga yiwe yose azajya agendera. Kandi muri uko ayo mafaranga agenda, ni nako destine yiwe inanizwa kugira ngo atabe icyo Imana agambiriye ko abacyo. Imbaraga z'Imana zigukureho ibi bitotsi mu izina rya Yesu. Muri ibi bitotsi rero uyu mubyeyi yaguraniwe umwana we, bamuha umwana upfuye. Mu bitotsi byawe byo mu mwuka, abarozi bajya bakuguranira bakaguha inyama zitari izawe z'umubiri. Ukabyuka wumva ikibiri kimeze nk'icyahondaguwe, ukabyuka mu nda hakurya waraye hatakurya, ukabyuka umutwe ukurya w'igihande kimwe. Ibyo biba byakozwe n'abarozi mu bitotsi bya nijoro. Ukabyuka wumva wiganye, udashaka kubyuka uburiri wumva bwakubanye bunini. Nzagaragaza ibimenyetso bigaragaza ibimenyetso bigaragaza ko warozwe. Nubibona uzashaka Imana y'amahoro iguha umugisha, Uwiteka kubohore. Birashoboka rero ukaba umaze gusobanukirwa hari ibirimo birakubaho byaciye mu bitotsi byo mu mwuka. Nuko yashishoje, yagize gushishoza, aragenzura asanga umwana afite suwe. Ese wowe yishishoje usanga ubuzima ufite ari ubwawe?
iyo usubiza amaso inyuma ukareba uko wavutse n'uko wakuze n'aho ugeze, ukareba ubwenge wari ufite, amahirwe wari ufite ahahise, n'aka kanya ukigenzura ukareba umubiri wawe uko wari umeze mu bihe bya kera n'ubu ngubu. Ese urigenzura ugasanga umubiri ufite ari wo wawe? Urigenzura ugasanga ubwenge ufite ari bwo bwawe? Urigenzura ugasanga umuco ufite kano kanya, ingeso ufite arizo zawe? Uyu mumama we yarigenzuye asanga ingeso afite size, arigenzura asanga umwana afite suwe, abona ko umwana afite atari uwe, uwo w'umupfu. Birashoboka ukaba ufite ibintu bipfuye bitari ibyawe. Kera warakoraga bikagenda, kera wari umuntu uvuga ari kijyana, ariko ubu wapi ntawe ukumva. Kera abantu baragukundaga, kano kanya buri wese arakwanga, arabo mu mafamiye no mu miryango barakwanze. None si ibyo ni ibyawe? Ibyo ntago ari ibyawe. Shaka Imana igucira urubanza, shaka umwami Yesu agucira urubanza. Iyi Mana dusenga, nkuko ubona uyu mama yarenganuwe muri Salomo, niko Imana natwe yadushyizeho nk'abakozi bayo kugira ngo idukoreshe murenganurwe mu mwuka mu izina rya Yesu. Ibyo abarozi babakorere Imana idukoreshe kugira ngo bitike ku buzima bwanyu. Imbaraga z'Imana zibohore wowe duteze amatwi, imbaraga z'Imana zigukize mu izina rya Yesu. Ikintu cyose wari ufite kitari icyawe gipfuye, imbaraga ndategetse kugira ngo kikuve mu maboko, turakijugunya kure yawe. Turagaruza ikizima cyawe mu izina rya Yesu, turagaruza ubwenge bwawe warohoranye kuva kera, turagaruza umutima wawe wahoranye mwiza mu izina rya Yesu. Turagutandukanya n'imico mibi yagufashe ufite imyaka 18, 14, 13 mu izina rya Yesu. Ufite 30, 20, buri mico yose umenya ngo wadukanye wagufashe mu gihe runaka, icyo gihe nibwo ikuzimu hohereje umwuka. Uhereye igihe umva muntu wowe duteze amatwi, uhereye igihe watangiye gusambana bwa mbere, icyo gihe nibwo ikuzimu bari bagusinzirije, hazamuka ishitani, riraza rigira gute? Riraza rikubamo uwo mwuka, rikubamo iyo ngeso, kugeza icyo gihe nako kanya uwo mwuka ukiwufite ugomba kwanga ubwo buzima, kuko we ntabwo wavutse uri umusambanyi. Ubwo buraya ndabwirukana ku buzima bwa dayimoni biguteza. Umuriro w'Imana uyitwike, umuriro w'Imana uyikongore. Dayimoni guteza ubwo bukene, igenzura urebe ukuntu wazamukaga n'uburyo wari ufite amahirwe menshi imbere yawe, ariko kano kanya nta mahirwe ubona imbere yawe. Ni umwuka uhereye igihe byabereyeho usubije mu maso inyuma. Icyo gihe niwo waguraniwe, icyo gihe niwo wibwiwe, niwo bakwibiye, niho abarozi bakoze ibyabo ku buzima bwawe. Imbaraga z'Imana zirukana iyo myuka iri ku buzima bwawe. Uwiteka kubohore, Imana nyir'ijuru n'isi gusubize ibyawe nyirizina, nkuko uyu mubyeyi yasubijwe umwana we, agasubizwa umwana we wari upfuye, nanone agasubizwa umwana wa nyir'umupfu. Umwana w'umupfu yasubijwe nyir'ubwite wari wamwishe. Umwana muzima asubizwa nawe nyir'ubwite wari ufite umwana muzima. Ndagusengera kugira ngo ugarurizwe ibyawe bwite bizima mu izina rya Yesu. Reka tusoreze hano ikiganiro cyatanga, tuzakomeza mu gice cya kabiri cy'ibitotsi by'umwuka, noneho aho tugomba kugaruka noneho tugaragaza noneho n'inzozi zirotwa mu bitotsi by'umwuka no mu mubiri, tubatandukanyiriza inzozi ziriba zirimo iyo mikorere ya satani n'izindi ziba zirimo umwuka w'Imana. Shalom, mugira amahoro, Imana ibahe umugisha. Mwari kumwe nanjye Pastor Justice, ndabakunda cyane. Nimero yanjye ni 0782 76 tugusaba kugira ngo rero niba ufashijwe ufunguye kino kiganiro ugafashwa, gihereze bene so, kanda subscribe aho ngaho dushyigikire kugira ngo kandi ukore na share, ugisharinga abandi bantu kugira ngo abarushye ni benshi bakurikirane buno butumwa. Imbaraga z'Imana zifasha abantu biciye muri ubutumwa. Imana amahoro ibahe umugisha. Reka dusoze dusenga. Data mu izina rya Yesu nsengeye abari bakurikiranye kino kiganiro, twavuze ku ngaruka z'ibitotsi by'umwuka n'ababikora baribo. Buri wese wari warasinzirijwe ibitotsi by'umwuka, ndacyahiza imbaraga, ndacyaba dayimoni, ndacyahiye imyuka yamusinzirije, abadiaspora abari mu gihugu, buri wese ufunguye ino channel udukurikiranye, ndamwirukana nawe
ibitotsi by'abadayimoni, ibitotsi by'abarozi. Mu izina rya Yesu nkanguye buri wese kugira ngo akanguke, nkanguye buri wese kugira ngo akanguke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu mbaraga z'umwuka wera. Uwiteka reka ubwoko bwawe bukanguke. Nsenga numvise ijambo mbere yuko dukomeza, nsenga numvisha ijambo gatoya kugira ngo nsoze rino sengesho, ijambo riri mu Baroma. Nshuti yanjye, Imana iragukangurira gukanguka, kuko nudakanguka mu mwuka wawe, satani arakomeza kugutesa, arakomeza kukubuza amahoro, abarozi barakomeza kugirira nabi, urakomeza kuba mu biziriko by'abarozi bakuziritse kugira ngo udatera imbere. Kandi Imana irashaka ko utera imbere, Imana irashaka ko utera imbere mu mwuka, Imana irashaka ko utera imbere mu mubiri. Iterambere Imana irashyigikira, kuko n'Imana n'ubundi yaremye umuntu mu buryo bwo gutera imbere. Ibyo bintu njya mbivuga ko Imana yaremye umuntu, urebye mu miremekere y'umuntu, uburyo umuntu aremetsemo, Imana yaremye umuntu ari umuntu utera imbere, wiyungura. Iyo ubyaye umwana, ako kanya kagera ku bibero by'umubyeyi gashakisha ibere, ejo bundi ugasanga katangiye kumenya aho ibere riri karifashe, urumva ko akana karimo karagenda gatera imbere, ejo bundi ukabona katangiye guseka, katangiye kuvuga, karimo kararwa no kuvuga, ejo bundi ukabona umwana yatangiye no kugenda bambe gukambakamba, ukabona ko umwana arimo aragenda atera imbere, ejo ukabona atangiye no kurwana no guhaguruka, ukabona ko umwana arimo aragenda atera imbere nyina, ejo bundi ukabona noneho yatangiye kugenda, ejo bundi akaba yagiye mu wa mbere, mu wa kabiri, akagenda atera imbere, akiga primaire, secondaire, university. Niryo terambere. Imana yaremye umuntu mu buryo bwo gutera imbere. Nubona wakwamiye hamwe, wazirikiwe ahantu hamwe, ubwo si ubushake bw'Imana. Hari ayandi mashitani tuzagaragaza azagakwamisha abantu, cyangwa se akazirikira ahantu hamwe kugira ngo batava ku rwego rumwe bajya mu rundi. Ariko ibyo byose bijya bigira gute? Bica mu bitotsi by'umwuka. Niyo mpamvu hano bavuga ngo nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igitabo cy'Abaroma umurongo wa 13 igice cya 13 n'umurongo wa 11 haravuga ngo nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereyemo. Agakiza kagukura muri ibyo bibazo karakwegereye. Icyo usabwa ni ugukanguka rwose. Iki nicyo gihe cyawe cyo gukanguka. Kanguka kugira ngo ubone agakiza k'Imana kagukiza indwara, kanguka kugira ngo ubone agakiza k'Imana kagukiza ibyaha, kanguka kugira ngo ubone agakiza k'Imana kagukiza imikorere y'imbaraga z'abarozi. Kanguka mu izina rya Yesu. Ndakangura umutima wawe, ndakangura intekerezo zawe, ndakangura ubwenge bwasinzirijwe mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Umwami Yesu agukangure wowe, imbaraga z'umwami Yesu zigukangure, kuko agakiza ko kugukiza kakwegereye kuruta igihe watangiye kwizera ko Imana izagutabara, kuruta igihe watangiye kwizera ko Imana izakurengera. Agakiza karakwegereye kuruta igihe wizereyemo gutabarwa n'Imana. Kanguka rero, umwami Yesu akubohore, kanguka, umwami Yesu agukize. Urakoze mwami, ngaho kukanguye imitima y'aba bantu, ukabukanguye ubwenge bwabo n'ibitekerezo byabo mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Amen, amen. Imana amahoro iguhe umugisha rero, kandi kugirire neza. Kanda subscribe kuri iyi channel yacu yitwa Tsinda TV, yisharinga abandi bantu, hanyuma dukomeze kudushyigikira muri ubutumwa bwiza duhagurukanye, kugira ngo tubugeze ku mahanga yose no ku bihugu byose no ku batuye isi. Imana amahoro iguhe umugisha. Shalom, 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 shalom.